nkomeza kubabwira ngo mukore subscribe kuri channel yitwa Saber TV. Ndumva nifuza yuko dukomeza kuganira ku buryo umuntu ashobora kuzamuramo right hashilate yiwe y'uburyo yinjizamo. Urafungura coin yawe ya BTCs satoshi, niyo turi kuganiraho. Nurangiza ukande hano kuri dashboard yawe, kuri mining yawe. So nurangiza urabona yuko mining yawe ibigikora neza kandi ibintu biba birimo bigenda neza. Right yawe imeze neza, uko right yawe imera neza niko winjiza kurushaho. Turatangira tuganira kuri dashboard mureba imbere yanyu y'iyi BTCs satoshi yacu dufite hano. Ariko nanabibutsa ko iyi coin yacu ifite version nshyashya ya BTCs satoshi, ifite version nshyashya ya testnet metamask. Metamask ni wallet tuzaganiraho ubutaha mu kiganiro cy'ubutaha. Muri kubona yuko metamask yacu yamaze kuza muri BTCs satoshi yacu. Ni ukuvuga ngo iyo coin igiye gusohoka ngo ijye ku isoko, bakora icyo bita wallet. Wallet rero ni ahantu nyine bamayininze coin, transfera coin yabo baba baramayininze. Wallet mu kinyarwanda bayifata nk'ikofi mu kinyarwanda. Iyi channel yacu ya Saber TV ikije kutumarira ni ukutumarira kubasha gusesengura neza zino cryptocurrency kugira ngo natwe tubashe kuzigiraho ubumenyi bugiye butandukanye. So ndababwiza ukuri rero, mukomeze mukore subscribe kuri channel ya Saber TV, mukomeza muzamura rate zanyu. So ndahera hano kuri my hash, mbasobanurira uburyo iyi coin yacu ikoramo. Murabona ko kuri dashboard dufite hano imbere dufiteho 859.15K. Iyi my hash izamurwa n'icyo bita hashcard. Hashcard niyo ituma rate yawe izamuka. Ni ukuvuga ngo urajya muri group ya Telegram cyangwa se ya WhatsApp, nurangiza ujoininge code zawe, uzijoiningane n'abandi. Hari icyo bita cards. Cards zifite initiate zikagira icyo bita join. So noneho iyo umaze kubona iyo cards muri group yawe, ureba card isa niyo ufite muri hashcard yawe, warangiza ukajoininga iyo card. Iyo card uwo muntu watanze iyo code, iyo abantu yasabye buzuye, akora icyo twita execute. Iyo amaze kwikora, iyi my hash yawe irazamuka kandi rate zose ziba zingana. Abantu bajya babaza muri comment ngo ese rate yanjye, rate y'umuntu wakoze initiate n'uwakoze join ese birangana? Nibyo neza birangana rwose, nta tandukaniro ririmo, usibye ko umwe aba yakoze initiate undi agakora join. So iyo bamaze guselectinga nyine, bamaze kujoininga ya card yawe watanze ikuzura, hari cancel exchange, hataza execute exchange. Ubwo iyo amaze gukora execute nibwo my hash yacu izamuka. So tugatambika hano tukaza kuri contributed. Uyu muntu afiteho 6M, izamurwa na mines. Uyu muntu tubona ko kuri dashboard ye afiteho abantu 359. Ni ukuvuga ngo we yinjijemo abantu kugera ku rwego rwo kuba afite abantu 359. Buri uko rero ugenda ukora mining yawe, ukoresha hashcard zawe, nibyo bikuzamurira rate yawe y'uburyo winjirizaho. So ni ukuvuga ngo iyi coin itanga blocks 5000
ku bamayina bose bamayininga iyi coin, bakayigabana mu minota 10. Tureba hano handitse next blocks, turabona yuko iminota igenda imanuka, kuvuga ngo batanga nyine iminota 10, iminota 10 bagatangamo izo blocks 5000, zikagabana abamayina bose bamayininga iyi coin. So ni ukuvuga ngo rate yawe yo kwinjirizaho iri hehe? Rate yawe yo kwinjirizaho iri hano hegereye, hano handitse ngo BTCs giveaway. Ubona ko hariho akantu k'akanyundo gakomeza kukandika kanditse ngo mining, gakomeza kwikaraga. Iyo wahagaze ku mininga ni ukuvuga ngo ko karakomeza kakikaraga, bivuze yuko mu minota 10, buri minota 10 batanga blocks, baziha abamayina bose bamayininga. Ni ukuvuga ngo wowe iyo uhagaze utamayininze, kuko bamayininga 24 hours, bakatubwira ko batanga blocks 150. Urabona hano kuri participate uyu muntu afiteho blocks 11, kandi hano hasi baratubwira ngo batanga block 150. Iyo zigeze 150, ya rate yawe iba suspended ni ukuvuga ngo irahagarikwa nyine, birahagarara. Ubwo kandi kano kantu kanditseho ngo mining, kano kanyundo nyine gakomeza kikaraga, niyo wahagaze karikaraga. Ni ukuvuga ngo za rate zawe utari gukoresha, wowe utari kumayininga, zimwe zawe wahabwaga zigabanywa, ba bandi bose bari online bari updates. Mining rero ikorerwa hehe? Ukanda hano handitse receive BTCs. Ubwo rate yawe nayisobanuye haruguru, ni ukuvuga ngo ufite nibyo ngibyo, nibyo ngibyo ku bantu nyine bakeneye gukora iyo mining. Icyo bakora ni icyo ngicyo kugira ngo rate zabo zibashe kuzamuka. Ndumva ari ibyo ngibyo. Ikibazo muzajya mugira mujye mukibaza muri comment, tuzajya tugenda tuganira uko bwije n'uko bukeye, tukapaka ku musozo tubonye umusaruro w'iyi coin. Murakoze rero, ndabashimiye, ndabakangurira gukora subscribe kuri channel ya Zabel TV. Mukomeze musubscribinge, musharinge, comment zanyu ni ingenzi kuko nizo ziduha gukora ibyatugira akamaro, kandi buri wese igitekerezo cye kiremewe. Turabashimiye rero, kandi mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibarinde.